Oh yeah, well, nanji bazambo na byihorere tugotuza. Mutanga na Eugene ba mupfaniki cyahari ntigihari nyakwa president da republika abayobozi bambwira ko ngo ari umuvandimwe wawe ye ariko ibyo nta wari byona kubajije nakubajije ngo mupfaniki nta gihari kuki zatari byo bavuze bari byona kubazaga umba bari nyakuba president da aha icyakabiri yaba tugira icyo dupfana yaba agira icyo apfana n'undore wese yaraje gusasa abona umutungo aho atenda wujyanye rwarinze etage ya France reka ngufashe nkubwira nkuha abantu bazagikurikirana urakagira amata nkayo waduhaye Kagame Paul Kagame we uzashaka kongeraho mbwire nzabigukemurira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika 2014 naje muri presidence tubasha kuvugana n'abayobozi bahari bahamagara Inyanza ngo bakurikirane icyo kibazo ariko ntikigeze gikurikiranwa ubwo rero uburyo nazaza nkabageraho muri presidence naraje inshuro ebyiri muri presidence wo mwabonye ninde wo wabonye ninde Vuba vuba nawe witwa nde ikibazo Murakoze nyakuba Perezida wa Repubulika nitwa Serugendo Alfred naturutse mu karere ka Kirehe ariko ikibazo nakigiriye mu karere ka Nyaruguru Nyakuba wa Perezida wa Repubulika ku itariki ya gatatu z'ukwa gatatu bibiri Ikibazo ni iki bigira mvubana Ikibazo cyanjye nakoreye kampani bita KSS ariko yarahawe akazi na kampani ya Estecoro zikorera hariya mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Munini na Nyabimata mbaha mbagemurira imicanga n'amabuye okay barakwambuye baranyambuye waregende nyuma bamaze kunyambura nabajije wabahaye akazi kuri Estecoro ubwo turi batatu nabagenzi banje nuko mbahagarariye banze gusubiza ikibazo nakubajije yego waregende wareze na nabanje mbibwira Estecoro tugirana inama bemeranya ko batagomba kwishyura uwo wari waduhaye akazi batabanje kutwishyura noneho tujya ku karere meya wari uriho yaramaze igihe atowe tugirana nawe inama ariko icyo gihe ntago yahise aboneka yahise adusigira undi ubu ngubu kugezana n'ubu nta mafaranga turabona na meya ntaraboneka meya ntago nongeye gusubirayo yansigiye umuntu bita mukwiye arambwira ngo ningana inkiko kandi njyewe kujya mu rukiko nta mafaranga mfite amafaranga yose namaze kuyatakaza nta kugezana n'ubu ngubu ubu nta mafaranga ndabona uko turi bagenzi banje turi batatu badufitiye miliyoni 35 wa reba inzego zibanze nazo zikabarizo zibikemura kuko barakizi ngirango murakoze cyane nyakuba president Repubulika mwabamudufashije ubikurikiranire nabo baragufasha kuko sa murakoze cyane murakoze nyakuba president Repubulika uriya uretse umudamu twumve hari magambo make nyakuba president wa Repubulika nishimiye ko waje no nkaba nkubonye kugira ngo nyemurire ikibazo cyananiye naje mu buruhukiro hagwa imvura nyinshi uratubwira ngo nidutahe sinakurenganije twaratake kuko twangaga kunyagirwa nanjye ndakubohora ngo utahe ariko none nakubonye wigeze kuza ikaduha mfite iki kibazo noneho ngiye kukibaza baramfata baramfunga kandi uribuka igihe waherukiraga ikaduha ikibazo cyanjye rero mu magambo make nabyaranye n'umusirikare witwa Ndamage Martin mwene Ntabwoba na nyina Nyirabaziga akomoka mu kagari ka Nyabisindu umurenge wa Kaduha umudugudu ni umudugudu witwa umudugudu yababawe umudugudu witwa Kanyege
ariko ubu ngubu jyewe Suzana nitwa Mukamusonera Suzana mbarizwa mu mudugudu wa Kamonyi umurenge wa Kaduha akagari ka Kavumu mfite gahinda tugufasha iki tugufasha icyo mumfasha nabyaranye n'uwo mugabo ndamagiye yanga umwana umwana yacikiza amashuri kugeza ubwo yabaye umusazi ubu ni umusazi wirirwa arinze etaje ya France reka ngufashe nkubwira nkuha abantu bazagikurikirana urakagira amata mwayo waduhaye Kagame Paul Kagame we urakoze cyane yakubwa Perezida wa Repubulika nitwa mugerageze guhena amagambo abo baraho bose bashaka kuza tubone uko twagira abantu benshi amagambo make izina ikibazo cyangwa icyifuzo twumva nitwa Tshishime Janvier nk'abafite ikibazo tumaranye iminsi njye n'abagenzi banjye cyo kwamburwa na rwiyemezamirimo twagira Mungu Alphonse tukaba twarakoze imirimo yo kubaka umupaka muto wabweyeye ariko kugeza ubu ikibazo mwakigejeje ikibazo twakijyanye mu nkiko biri mu nkiko inkiko zirabikemura zimutegeka kutwishyura yanga kutwishyura icyo gihe iyo bimeze bityo hari nta zindi nzego bijyamo inzego byagiyemo ubwo inzego zitandukanye zadusuraga mu murenge wa Bweyeye ku itariki aradutindira tubwira ikibazo uko kimeze niba ibintu byagiye mu nkiko inkiko zikafata ibyemezo bigomba gukurikizwa iyo bidakurikijwe bigenda bite Yes, ariko ntacyo no warusize ariko still ngira ngo tumuhe igisubizo asubire rusize afite igisubizo igisubizo no kuvuga ngo iyi bintu byagiye mu nkiko meya byihoreye igaruka ngo no warusize reka bari dusubize niba byaragiye mu nkiko zikabirangiza inkiko uko zabirangije niko bikwiye gukurikizwa iyo bidakurikijwe izindi nzego zibishyira ku murongo Murakoze cyane nyakubwa Perezida wa Repubulika. Inkiko zanzuye ko uwo rwemezamirimo agomba kutwishyura miliyoni 75. Nabyumvise ga. Ntiyabikoze. Ntabwo yigeze abikora. Aha, ari hehe? Rwiyemezamirimo ari Kigali. Ikindi nacyo kibazo twagize. Reka mbanze nkufashe kugira ngo abantu baraha sinzi ko iyo ibyemezo by'inkiko bitubahirijwe umuntu akanga bigenda bite hakurikiraho iki Your Excellency hakoreshwa imbaraga kugira ngo bishyirwe mu bikorwa hanyuma habaye iki kuki zidakoreshwa tuzabikurikirana nuko ariko nawe mbere hose niyo nagira ngo bumbe arubwo bazana ikibazo bitari ngombwa wowe waratsinze umuntu yemejwe n'inkiko kugira ibyo akora igisigaye ni ukujya mu zindi nzego either icya mbere biragaruka kuri mwebwe rokora administration aho atuye abakwiye kugenda akaregera noneho akavuga ati niba ari ku karere niba ari hehe ati urubanza rwacu rutya ntabwo umuntu yanze gushyira ubwo inzego za administration zigakoresha abapolisi bagashaka umuntu bagamufata bakamushyiraho akwiye kubajya niko bigenda Your Excellency ndetse ashobora no kwegera abahesha b'inkiko b'umwuga nabo barahari none se uragira ngo turi kugire byagiye wabikoze ibyo warabikoze ibyo byose twarabikoze habaye iki wageze kubahe bahesha b'inkiko kubwira iki twageze udahimba uvuge ibintu uko bimeze wageze hehe warebye nde urubanza rwaciwe winsubirira mu rubanza uko rwaciwe mbwira wowe aho wagiye nyuma yuko watsinze urubanza uwo watsinze ntabishyire mu bikorwa bari kungerera twagiye kumuhesha
w'inkiko w'umwuga turangije adutereza na kashe mpuruza turangije kuva icyo gihe yayiteza kwayiteza nta kindi kintu kindi bongeye kubungera kudufashaho hanyuma nawe urekeraho natwe uko twabigenje twahise ko tubigeza ku nzego zitandukanye minister wa local government icyo kibazo arakizi wagumya guminyura ruhande uzi minister wari ubisobanura kandi muradutera umwanya w'iki murakoze nyakubahwa president wa republika ikibazo cyabwiye ye umundi yarasanzwe hariyo companies zakozeyo zirimo abitwa abaseburikoko bakoze no mu Bugarama nayo tugera muri ibyo bindi tubwire icyo kibazo byagenze bite hanyuma rwemeza murimo enforcement igomba gukorwa nuko agomba gufatwa kugira ngo yishyure amafaranga bari baturage byari bitegereje iyi nama ko iba hano kugira ngo bidakorwa ngira ngo turabyumvise kandi bigomba gukosoka byanze bikunze ariko reba ukuntu mu ruhanya rwose aho twahereye ubuse buragira ngo njye mbagire nte mbigire nte ngira ngo icyari cyakurikijwe nyakubahwa perezida wa repubulika nibyo nyakubahwa minisitiri w'ubutabera yavuze ubundi icyagiye mu butabera kikajya kubera ibyo byose twabyumvise bibananiriza iki gukora ibyo mukwiye gukora nicyo niho kibazo niho kiri cyo mbaza uwo muntu gukurikiranwa ku buryo bw'amategeko nyine cyangwa buriho buzwi abantu bakarenganurwa uwo ngo nawe wigize ishyana ka niki nta mu buziki numva nta bisobanuro bindi twakongeye nyakuba perezida wa repubulika okay so ari icyari n'ibindi bimeze nk'ibyo mubikore birangire bive mu nzira murakoze turabikora okay akoze nyakuba perezida wa repubulika batunyurije inzira ndende gusa usobanura kandi ikibazo ipfundo riri hano iruhande rwanjye gatabaza umujyi murakoze amazina yanjye ni Esperance Nyirasenga Imana mu rugo ni hano Nyamasheke mu murenge wa Rangira mu kagari ka Banda mbere na mbere ndabanza gushima perezida wa repubulika waduhaye amashuri yongeraho n'andi mashuri ya nayini natwe abana bari mu cyiciri cyo hasi tubona uburenganzira bwo kujya kwiga perezida no kurinda bashimira muri uko kwiga muri nayini nagize umugisha niga Troncome ndayitsinda nyitsindira ku manota meza ngira umugisha banyohereza mu kigo cyitwa TTC Mwezi hano mu murenge wa Karengera uwo munsi nahageze directeur waho adusora nijoro saa yine z'ijoro kudukubita aradukubita cyane adukorera araturenganya cyane aho ni he mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Karengera meya ibyo bibazo urabyumva aha urakize mwagikoreye yankandagiye ku mugongo bituma mba ndashaka kumenya igihe byakozwe kugira ngo ibyo bikosorwe kandi niba byarakozwe murakoze excellency umudirekiteri agaragaza ko wewe yamuhohoteye twaramufashe tumushyikiriza inzego zibishinzwe araburana agirwa umwere murakoze nyakubahwa excellency munsi ugenda bigeranye ngo yabuze naho bigeze ahubwo ko none se ngo ari genda
reka icyo tuzakora no kuzashaka uko twagufasha uzegere uzamushake hanyuma tumenye icyo umuntu yakora kugira ngo amufashe ngewe abayobozi mbora mbibabwira buri gihe banze kunyumva ubu noneho baranyumva ngewe ndiho ndababwira bazagufasha muzamubwira turebe ukuntu twamufasha gusaba ubyubuzima bwe naho ntabwo tuzasubira mu rubanza urumva meya azabikurikirana agufashe tuzamuha uburyo yashobora kugufasha none si urubanza ko baruburanye ndi kwa muganga namaze umwaka kwa muganga turusubiremo nta kuntu nanjye nahabwa ubutabera kugeza icyo gihe uyu uwo mugabo ntagajya mfasha n'ikintu na kimwe ababivuga ibyo bavuze babikubwiye urubanza barukiye urumva hari ibintu byinshi bituzuye neza mu byo uvuga reka dushake uko tuzagufasha nicyo cyangombwa ubundi icyo ushaka we ni iki na mbere nifuza ubutabera ubutabera bwo buravuga ko bwabaye ubwo ntabwo twabisubiza inyuma ikindi cya kabiri nifuza ubuvuzi kuko aho niho tuzagufasha reka tugufashe kuri ibyo ngibyo ukeneye by'ubuvuzi n'imibereho icya gatatu ndacyakeneye no kwiga nkakomeza amashuri yanjye nanjye nkayasoza imibereho mvuga n'ayo mashuri arimo ari ubuzima ari n'amashuri murakoze cyane reka tuzashake kudufasha nende wo ngo naze twumve ngo iki abaye iki ninde abere wawundi nyakubahwa urakoze mu magambo make ni iki njyewe nakorewe ihohoterwa nabyaranye n'umugabo wanjye mfite imyaka 18 kubera kubwa ikibazo cyabaye muri jenoside noneho tumaze kubyarana ajya kuba umusirikare araza turemera turabana ntiwo bita ntabahorana Manuel mwene muyovu nanjye Mukamana Angelique tumaze kubyarana uwo mwana haziye turasezerana byemewe n'amategeko noneho rero yanzu nabagamo mwari mwaranyubakiye tuyivama njyana muye noneho ubwo ngubwo isambu nari ifite turayigurisha kugira ngo twiteze imbere kuko numvaga nta bundi bufasha nari mfite tumaze gutera imbere ku rwego rwa moto tumaze gukira n'inka mu rugo afata wa mukobwa mugira umugore n'uwo aramutunze meya arabizi abayobozi bose guhera hasi umuyorenge wa cyanika arabizi ndakwinginze ndenganura nta rwego ntageze ariko kuburyo n'umwana twagiye no mu rukiko ngira ngo niho nzarenganurwa urukiko narwo rurambwira ngo ubwo ngubwo ngo niba nta mutungo umwanditse ngo nimuha abana kandi harimo abana batatu atemerewe kurera nk'umugabo noneho abayobozi nkibagezaho mudahunga karisiti yakifashijemo n'uwo bita dederi reka none ndasaba kurenganurwa guverineri yari araho ngaho agiye ari muri icyo gice hari umuntu yagiye gukemurira ikibazo nawe reka aba ari we ugikemura reka ntacyo reka bikurikirane amazina yanjye nitwa Nshimiye Umukiza Filemo ndi hano mpagarariye n'abatumwa nyakubahwa perezida wa repubulika na koperative yitwa Gisuma Kofi mbere y'umuyobozi muri ino minsi ni koperative ikorera mu murenge wa Giheke akarere ka Rusizi muri 2016 hari umugabo umwe wavuye i Kigali witwa Habiyambere Guillaume yifashisha kampani yiwe
yitwa Hidden Wealth araza atwubamaho atwara ikawa z'abanyamuryango zifite agaciro ka miliyoni 46,558. Ibyo byabaye ryari? Byabaye muri 2016. Wabigejeje he? Yerega mbashaka kumenya biva icyo gihe hari abayobozi bicaye hano n'abandi badahari. Twabigejeje mu nkiko, urukiko rw'ubucuruzi mu karere ka Huye n'urw'i Kigali, turamutsinda, dushaka kumuhesha kugira ngo aturangirize ikibazo. Amakuru twakuye muri RDB no mu kigo cy'igihugu cy'ubutaka batubwiye yuko yakoze uburiganya mbere imitungo yiwe tiyayiyandikishaho. Ari hehe? Arahari? Ari mu gihugu? Uwo mugabo amakuru twahawe na RDB nibarwo badusubije batubwiye yuko ari i Kigali mu karere ka Gasabo. Ariko ubwo byo ntabwo ntabwo wari ukwiye kukubwira aho ari gusa, bari ukwiye kukubwira ahubwo bo icyo babikorera, none se ko bahazi kuki ntababikurikiranye? Mu minsi yashize nari nandikiye, twe twandikiye minisiteri. Buretse iby'inyandiko, RDB, hari umuntu RDB uri hano? Yes, Your Excellency. Hey, your case, Marayizi. It's the first time I case in you. Mukurikirane uriya muntu aringa rwe vuba. Yes, sir. Yes. Bivu mu. You know, eh? Uburiganya ngo company waravuze ngo iki? Ibyo naba yo bakuye kubikemura nabyo. Ni muri mortgage registration. No, kuza gukurikirana ikibazo, Your Excellency. Yes, if already, and to the conclusion. Yes, sir. Yes. Uwo muntu ibyo by'uburiganya by'amakampani yahisha hakagira ate bagasanga ntacyo afite warahari. Yes, sir. Yes, we rero ashyirwa aho agomba kujya. Yes. Hanyuma ibyo atwaye bikasubirana ba nyirako. Yes, sir. Ibyo nta bintu by'amacenga bijyaho bikina gusa abantu batakaza. Icyo kibazo cyawe kirakemuka vuba. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Niba atanahari bazashaka bazakurikirana umutungo we, niyo yaba yawushyize mu yandi mazina y'abandi bantu bizamenyekana, bazavanamo ibigomba kwishyurwa abantu. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ariko mujyaho ni buraza kumenya namute murahura mute nyiraho ngaho ugende umubwira we wacha kini we nyirahariya ninde. Murakoze. Amazina nitwa Imana Turikumwe Evode. Nduwo mu karere ka Nyanza, umurenge wa Kigoma, akagari ka Murinja, umurenge wa umudugudu wa Kigarama. Mbanje gushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku rukundo akunda u Rwanda n'abarutuye. Rero mfite ikibazo nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Hari mukuru wanjye witwaga Nshimiye Ntiziryayo Erarisi, yazizaga isida y'imodoka yitaba Imana. Yari umusirikare akoraga muri brigade ya 335. Nyuma yaho tuza guha umuntu dosiye kugira ngo akurikirane iyo mpanuka. Amafaranga yaragiye kojari irayamuha, ubu isigaye yitwa Prime Insurance. Yamuha mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ariko n'uwo muntu nubwo amafaranga yafashe ntabwo yigeze yatugezaho nk'umuryango. Kuva 1998 yapfa mu kwezi kwa karindwi, twakomeje kwirukanka kuri iyo dosiye. Imanza turamurega ziza kurangirira mu nkiko Hote kuri Nyanza muri 2012, nabwo batudindiza zimara iyo myaka yose. Aho zirangiriye ariko ubwo hagati aho ngaho tukiri mu rukiko i Muhanga, baramufashe mu mfunga by'agateganyo
bamaze kumufunga umucuruzi witwa Gafuranga Tresiforo aramugoboka aramufunguza amaze kumufunguza ariko umuntu we ni muntu kimupfana iki cyangwa ni mukuru wanje aramufunguza amaze kumufunguza yagiye gufata amafaranga fasha amafaranga muri kojeyari uwo twari twatumye ya insurance ya prime insurance arayitwarira ntiya arayitwarira ntiyageza ku muryango ye murakoze ubari he twara mubuze kuko uwo bakimara kumufungura by'agateganyo yishingiwe na gafaranga yahisagurisha ibye aragenda turamubura kugeza igihe imanza zirangiriye uwo gafaranga ari ni umukire wo mu karere ka Muhanga utuye mu kaga mu kagari ka Kamugina noneho rero ubwo ari hehe ubwo ari umukire azayishyura ayo mafaranga muzamukurikirane me uzakorane n'ab'ubutabera na polisi niba yarabuze uwamufunguje azabyirengere nyakubahwa perezida wa repubulika ubwo icyo cyuho yarakimuhagurisha imitungo ye tuza ku burirengero ibyo bindi ntabyo nkeneye kumenya ikibazo twagikemuye murakoze cyane umuntu bazamukurikirane bamenye irengero rye hanyuma uwo mwishingizi warahari urukurikirana ubwo uwo tuzamukurikirana ku bundi buryo murakoze cyane kuba munyemereye nyakubahwa perezida wa repubulika meya uzabikurikirane imyaka yose twarirukanse kuva icyo gihe nibidakurikiranwa n'abandi tubibwiye bakabibuzabuza uzanyohereze sms cyangwa uzashaka kungeraho mbwire nzabigukemurira nyakubahwa perezida wa repubulika 2014 naje muri presidence tubasha kuvugana n'abayobozi bahari bahamagara Inyanza ngo bakurikirane icyo kibazo ariko nticyigeze gikurikiranwa ubwo rero uburyo nazaza nkabageraho muri presidence naraje inshuro ebyiri muri presidence mwabonye ninde wabonye ninde wabantereyeho resebusiyo ntabwo niba amazina ye ndi kuyibuka ariko mfite inyandiko nabandikiye bananteraho resebusiyo twarahaje tuhaza n'inshuro ebyiri ubwo ngaho naho nzahasuzuma irengero ry'ibintu bihagera uko murakoze cyane ariko mewe uyu muntu mukurikirane yakeseranye ikibazo cyawe cyangwa ushaka kutubwira birangire nyakubahwa perezida wa repubulika tubanje kubashimira kubw'umutekano mwatugejejeho tukaba turyama tugasinzira nitwa Bizimana Pierre amazina yawe ugere ku kibazo cyawe nitwa Bizimana Pierre mfite ibibazo bibiri yego icyifuzo cya mbere ni uko mwadufasha hano ubutaha tukazongera kuhabakirira byibuze hari stade nibyo hari ikibazo cya stade twagombaga kubaka hari nyirango hari stade twasezeranije ariko Muhanga na Nyanza Ruhango ntirimo ubwo nibishoboka kubaka urumva nyine aho twabisezeranije kera ntibirahajya ubwo urumva kwaha ariko tuzashaka uburyo twagira stade nibura dushobora kutagira stade muri ubu karere ariko dushobora kugira stade zifite uko zimeze uturere twazifatanya ku buryo abegeranye bashobora gukoresha izo stade neza ariko ikibazo cyo ndacyumva binyibukije gusa icyo kibazo kindi cy'uko hari stade twasezeranije tutubatse ubwo ariko na Muhanga turaza na Ruhango turaza kuyongeraho ikindi kibazo kimwe mfite ni ikibazo kijyanye n'abamotari muri rusange ndi umumotari abamotari sinzi nimba mujya mubibona
twumva twebwe dukorana mu ruhango ariko twumva za Kigali aho ngo bigaragambya ariko imigaragambyo tuzi ko itemewe byo byose nkeka ko bababuze kugira ngo babashe kukibabwira ikibazo icyo kibazo cyatunye abantu bigaragambya naracyumvise Jewe ndakivuga nk'ubyumwe hariko nkanje uko mbizi nk'umuntu ukora umwuga twihutishirize nawe dufite ikibazo cya assurance ihenze cyane ku buryo moto yanjye nyishyura assurance y'165,000 tukwishyura ibintu bitandukanye autorisation ipatente umusoro ku nyungu tukwishyura byinshi ku buryo tutabasha kuba babasha no kugura umwenda cyangwa urihira umwana mu ishuri turabasaba kugira ngo ikibazo cyacu kibi cyanyu mu kidukurikirane ndabyumva nicyo ngicyo murakoze nyakubahwa president yes minister wa minister of transport arahari wa infrastructure iyo kibazo mwa kivuga hiki mu magambo make ariko turashaka tugishakire n'umuti nacyo Murakoze Excellency icyo kibazo avuze koko nicyo ariko inzego zirimo ziragikurikirana ku buryo twamwizeza ko mu gihe gito cyane yaba Minefra yaba Beneri yaba Minicofine hari za proposals z'amasoko ariko kuki inzego zitagira aho zihurira ngo zorohereze abantu Your Excellency mu gihe kitarenze amezi abiri kiraba cyakemutse icyo kibazo rwose nanjye ndagishyiramo uruhare rwanjye turaza kugikemura nta mpamvu bose murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika nitwa Muhizi Anatole nkaba ndi inkeragutabara nkaba narasezerewe muri 1997 ikibazo mfite ngifitanye na Beneri n'ikigo cy'ubutaka Nyakubahwa Perezida wa Repubulika naguze inzu mu mwaka wa 2015 nyigurira imbere ya noteri w'umurenge wa Runda mu karere ka Kamonyi. Inzu naguze nari yari ifite ibyangombwa byose ndetse bampa n'igipapuro cya RDB ko atari ingwate ndetse n'ikigo cy'ubutaka noteri w'abanyemerewe kugura ko nta kibazo inzu yari ifite. Nyuma ibyangombwa bijya muri imitasiyo abo twaguze kuko ngo yakoraga muri Beneri ngo nuko ngo yiba Beneri. No Beneri irangije ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuva 2015 mba mu nzu ntabwo mpumvise ngo Beneri ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa ngo naguze no umuntu ari umukozi wabo yarabibye we yari umukozi wa Beneri wa Beneri witwa Rutagengwa Jarewe we arabiba ngende ariko naraguze mfite ni mapuro za RDB kwinza atari ingwate ngurira muri leta nyine nkuko babidusaba birumvikana yego hanyuma ngo Beneri ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa kuva 2015 nyakubahwa perezida amaze gutanga amafaranga arutayo naguze inzu Beneri ariko ijya muri kubuza abantu ijya mu kigo cy'ubutaka gute nyakubahwa perezida wa repubulika n'ikibazo mwaragikemuye Musanze mu giha uwitwaga Dr. Rivera aravuga ngo iminsi itatu inzira aba yatwanditseho nyakubahwa perezida kuva icyo gihe na n'ubu nkaba n'abasabaga ko rimwe mwanye muri ikibazo kuko n'ubundi abo kuva icyo gihe n'ubu ntabwo byakozwe mu mpanya ko aperereza barushwa imbaraga na Beneri baragenda ahubwo bakambwira ngo ninjye gusenga kugira ngo umuntu udasenga akwiye gutwarwa ibyo abayobozi bose bo mpanya yo yumva ibibazo byanjye akumva ndarengana akambwira tugenda ujye wiragiza Imana itonde vuga buhoro abayobozi warebye ninde nande nyakubahwa perezida wa repubulika abayobozi b'akarere ka Kamonyi bose barabizi urwego rw'umuvunyi rwasuye ko aho inzira ku Ruyenzi rumbwira ko iminsi itatu ibinyanditseho ikibazo cyanjye n'abadepite bashyizeho komisiyo irambwira ngo iminsi ngeye kiraba gikemutse nta muntu n'umwe utakizi ari uwo Dr. Rivera mwagishinze nawe yarambwiye ati iminsi itatu birakemuka nawe bukeye arambwira ati ni ukwiyambaza Imana nyakubahwa perezida wa repubulika mbaye ntasenga bwo natwarwa ibyanjye ibyo ntawe bihuriye uheruka kukigezaho ninde mu byavuba ahangaha ushobora kuba kiza usibye abo n'urwego rw'umuvunyi rurakizi nyakubahwa perezida wa repubulika bo baraje
babaza abayobozi b'akarere ka Kamonyi, abayobozi barabwira bati natwe byaratuyobeye, umuturage wacu yararenganye. Icyo gihe bari basuye akarere, urwego rw'umuvunyi bananije barambwira bati iminsi itatu uzababonye babonye ibyangombwa by'inzu yawe. Hari umuntu urwego rw'umuvunyi uri hano? Waba uri hano? Okay. Minisitiri Gatabazi na abantu bashinzwe polisi ari uri hano? Iki kibazo tugiye mu weekend, ariko mu cyumweru gitaha kubera ku wa mbere, mu minsi itatu kizabe cyakemutse. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ongerejwe. Nitwa Ribera Clora Adolphe, ndi umwana wa Mukama Resta na Ngendahimana Efron, nkaba mvuka muri aka karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ikibazo nari mfite nagira ngo nkivuge ni ibibazo bibiri. Amagambo make, abandi bategereje, ntabwo dusubiza ikibazo kimwe gusa. Murakoze nyakubahwa. Ikibazo cyawe ni ikihe? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mwavuze ko tuba mu gihugu kigendera ku mategeko. Gera ku kibazo cyawe, va mu magambo, gera ku kibazo cyawe. Ikibazo mfite, hari umuntu hano mu Rwanda ukomeye cyane witwa Mutangana Eugene, ukora muri RDB, yanyuze ku mutungo w'iwacu uri i Kanombe, arangije wa mutungo wanditse kuri mama, arangije yagiye gusura Lieutenant Colonel Kananga, arangije avuga ko umutungo agiye kuwutwara. Lieutenant Colonel Richard Kananga amubwira yuko uwo mutungo ufite ba nyirawo, hari umwana w'umusore unawukurikirana. Uvuga ibintu rega. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, banza wumve, reka ngufashe kugira ngo twihute tuve mu ntuza. Hari umutungo. Umutungo ni uwande? Ni uwa mama. Okay. Uwo washatse kuwutwara ni nde? Ni Mutangana Eugene. Yaturutse he? We mupfaniki cyangwa apfaniki? Mutangana Eugene ba mupfaniki kirahari ntigihari? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abayobozi bambwira ko ngo ari umuvandimwe wawe. Ye ariko ibyo ntabwo ari byo nakubajije. Nakubajije ngo mupfaniki nta gihari? Kuki se atari byo wavuze? Kwari ibyo nakubazaga. Mumbabarire nyakubahwa Perezida. Icya kabiri, yaba tugira icyo dupfana, yaba agira icyo apfana n'undi ari wese, yaraje gusasa abona umutungo aho atenda wujyanye. Yitwikira inzego za leta, ajya muri amburera y'inzego za leta, nyuma muri komite y'akarere ka Kicukiro. Kuki uwo mutungo kuki awushakaho iki? Ahuriye n'iki? Harimo iki ashaka gutwara muri uwo mutungo? Nicyo natwe twabajije minijiste. Ubu hari abantu bagenda mu muhanda akabona gusa inzira ahagaze akavuga ati ndayijyanye. Niho nshaka kugera, ndashaka kugera. Hagomba kuba hari ibintu udasobanura neza. Yaraje gusa agera ahantu hari umutungo ati ndawujyanye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, niko byagenze, kuko ubundi iyo mitungo niyo igiye kubarurwa. Hari habaho raporo y'umudugudu, akagari n'iy'umurenge, bigashyikirizwa akarere. Izo raporo ntazabayeho. Uwo uvuze ko yitwa nde? Mutangana Eugene. Mutangana Eugene, waba hehe? Muraturanye cyangwa?
atuye muri Kigali ntago nzaho aba aha yageze aho ngaho ate yaraje gusura umuntu yagiye gusura umuntu yagiye gusura Lieutenant Colonel Richard Kananga okay nabyumvise he hanyuma abona iki yashatse gutwara abona umutungo w'iwacu umutungo ni iki ni inzu n'ikibanza aha yabonye ikibanza abona inzu kiri mu inzego ati ndayikunze ndayitwaye niko ndavuga niko bimeze yego niko bimeze hari abantu bayibagamo iyo nzu cyangwa yego hari harimo umupangaye ndetse n'inzego za zibanze ni na polisi badufite raporo nayo bakoze basoramo umupangaye wari uyirimo mbere y'uwo nguwo wari urimo hari bavuze ngo yitwa Eugene mutanga na Eugene bonza zajya kubariza amenye icyo dupfana nacyo ntabwo muzi icyo dupfana abo muri RDB bavuze no akora muri RDB yego niko abayobozi bambwira aha dedia wa Kicukiro niho bimbwira babimbwiye ndetse na muri tar office uri hano ariko cyangwa wabikurikirana inde Yes, o Lieutenant Kananga ramuzi. Afande ndamuzi. Aha. Ai nabikurikirana afande. Yes, mubikurikirane. Yenda hariya. Nifite ikibazo cya kabiri. Erega ntabwo dutahira wowe gusa vuga ibyo uvuga urangize niho nakubiye ngo uyihutishe ibyo uvuga ni ibiki. Ikibazo cya kabiri ni iki? Icya kabiri ne nyakwa Perezida wa Repubulika hashize imyaka 30 dufite umutungo wa muri karitsiye ya Komisari Kigali datahuriyeho n'abavandimwe bane n'unde wakwambuye nawe yego okay genda byose ubimubwire babikurikirane byose ari ibyo bakozanya kwa president yes.